WhatsApp, urubuga mpuzamahanga ndetse application ihuza abantu bagiye batandukanye b'ingeri zose baganira, bohererezanya amafoto, amavideo ndetse n'ibindi. Kora subscribe aho hasi niba utarayikora, dukomeze tubane. Njye nitwa JC, iyi ni Mwarimu TV. Ntucikwe WhatsApp, ngiye kukwereka uburyo ushobora gushyiramo password muri WhatsApp yawe. Birumvikana yuko ubita amakuru menshi aho kuri WhatsApp yawe, ariko se ushobora gusanga nta password iriho mu rwego rwo kwirindira umutekano. Kuri wewe wakoze subscribe ni iby'agaciro, nawe ugiye kuyikora ugize neza. Ikaze mu kiganiro ku buryo burambuye. WhatsApp. WhatsApp izakenera password nk'uko phone yawe izayikenera. Dore ukuntu uzabigenza. Reba aho hejuru handitse utudomo dutatu kuri WhatsApp yawe, muri kona aho hejuru emezaho. Hanyuma manuka handitse setting, reba handitse setting. Numara kwemezaho uzahita ubona utuntu twinshi. Ukomeze nanone handitse account munsi ifoto yawe, account emezaho. Hanyuma uzahita umanuka hepfo ahantu handitse 2-step verification. 2-step verification emezaho. Hanyuma uzahita umanuka hepfo uzasanga handitse enable. Nusanga handitse enable wemezeho. Yes. Numara kwemezaho bazahita baguhereza akantu kariho keseri iri kukwereka ngo shyiramo imibare, uzashyiramo imibare 6. Hanyuma bagusabe confirm wongere uyishiremo. Okay. Then nibarangiza bahite bagusaba ngo shyiraho na email niba ari ngombwa. Niba ntayo kuri Skype, niba uyifite uyemeze uyishyiremo nta kibazo. Okay, uhita umanuka hepfo handitse okay wemezeho. Then after bahite bakwereka ngo password yemewe. Yes. Nibwo buryo uzakoresha ukalokinga WhatsApp yawe ku buryo umuntu ari we wese atazaza ngo yinjiremo uko ashatse, arebe ibintu wandika amakuru. Yes, ni byiza cyane. Ibyo bizatuma na wa muntu uzi password yawe atazabasha kugenda agafate WhatsApp ajyemo areba abantu wandikira cyangwa se n'abantu muvugana. Nagushimiye, njye nitwa JC, iyi ni Mwarimu TV.